gato gusobanura ijambo gutera imbere kugira ngo buri wese yumve ko ashobora gukora ikintu gito ariko atera imbere. Abakurambere bacu bari kwagura u Rwanda bavigasabo bafata bino bihugu bituranye batozaga umwana wese ko ugiye gutera icumu yagura igihugu atari tera inyuma kuko abakigabanyije ahubwo aritera imbere kugira ngo acyongere. Tera imbere rero ni tera icumu imbere twagura u Rwanda. Icumu dufite uyu munsi n'ubumenyi n'ubuhanga niyo zahabu dufite mu bitekerezo byacu. So rubyiruko rw'u Rwanda muhahe muronke mugwize imbaraga hanyuma ubwo bumenyi butubera icumu dutera imbere twagura u Rwanda tuzaruraga bazadukomokaho ari igihugu cy'igihangange duhawe n'imfura z'ibihangange. Ibaze unisubize nke mu mutima igisubizo uragifite. Mu kubona noneho ibiyobyabwenge binyobwa n'urubyiruko rujutse nkamwe muri na hano abantu bize kaminuza bakayirangiza bakora muri za banks bakora muri za ministeri bakorera ibigo bahembwa amafaranga barye bakaryama ariko akubwira ngo iyo bigeze ku gihe cya lunch saa sita ngo aragenda akitera urushinge rw'ikiyobyabwenge uko ibibazo utuma umuntu abuze iki. Icyo rero dukeneye ni ukwibaza n'icyo kintu cyahindutse cyo kumuka ibiyobyabwenge birimo gufatwa noneho na wa muntu utanabuze uko agira utabuze amikoro. Icyo ni ikibazo gisaba ko twese urubyiruko ababyeyi abayobozi twese dushyiramo tuvuga ngo icyo tukemure gute. Nanone urubyiruko kugira ngo ruzavemo sosiyete nziza y'igihugu nuko rukura rwirinda iyo mico itari myiza. Kubyirinda rero birasaba ko dushyira hamwe niba hari na club zo kurwanya urumogi cyangwa ibindi biyobyabwenge bizwi bitari urumogi zikabaho ariko zikunze kuba mu mashuri nyamara nuko nababwezi n'abakozi bamwe b'urubyiruko bamwe ntabwo ari benshi ariko barahari nabo zikwiye kuba mwenda abantu bakajya baganira tugafashanya twese. Icyo tugamije ni ugufashanya nk'urubyiruko niyo mpamvu navuze ngo tugiye ikintu cyo gukorera hamwe nk'urubyiruko tubwirane duhana amakuru. Mbaye mbashimiye rero murakoze.